Corporate Affairs muri company ya CLG Product Rwanda. Uruganda rwa CLG Product Rwanda rwatangiye muri 2019. Ruza rw'abashoramari barimo abashinwa n'abanyarwanda. Iyi CLG Product Rwanda nayo yaje igirana amasezerano na Leta y'u Rwanda ku buryo Leta y'u Rwanda yagombaga kuyifasha mu bijyanye no kubona aho ikorera ndetse no koroherezwa imisoro ku bintu bimwe na bimwe, ariko nayo igakora uko ishoboye ngo yongere umubare w'abanyarwanda ihakazi kandi inongere umusaruro uryoherezwa mu mahanga. Muri iki cyanya cy'inganda cya Masoro tukaba dufitemo inganda enye, natwe tukaba dufitemo abakozi 5,668. Mu bijyanye n'ibyoherezwa mu mahanga, ubu turi umwaka wa gatanu tumaze kugeza kuri 19,000,000 z'amadolari y'ibintu twohereza mu mahanga. Muri iyo agreement rero harimo icyo kintu kimeze nko kureba imihigo ku mpande zombi, niho duhera tuvuga ko ari igisubizo cyihariye Leta y'u Rwanda yashatse kugira ngo ifashe abenegihugu kubona akazi, inazamura ubukungu bw'igihugu, ariko inafashe abashoramari gukora neza. Muri ibyo bijyanye no gufasha abashoramari, usibye no gutanga aho uruganda rukorera, aho kampani ikorera, harimo no koroherezwa ku misoro imwe n'imwe nk'ibintu dutumiza mu mahanga bya raw material. Iyo tubizanye tugiye gukora ibyoherezwa mu mahanga, ntago tubisorera binyujijwe ku cyo bita IPZ license. Uruganda rwacu ruri muri sekiteri ya textile, imyambaro. Dukora cyane cyane amakote y'imbeho yoherezwa ku masoko y'i Burayi. Nk'uko natangiye mbibabwira ko dufite uwo mwihariko w'amasezerano twasinyanye na Leta, natwe twashakishije mu ngamba zacu z'ubucuruzi icyatuma koko tugira akazi kenshi kandi tukabona n'amafaranga menshi mu byo twohereza hanze. Ibyo ntabwo twari kubikora turebye isoko ryo mu Rwanda gusa. Niyo mpamvu twarebye amasoko yo hanze muri biya bihugu by'i Burayi, cyane cyane Ubufaransa, Ubwongereza, Ubutaliyani, Ubudage na Turukiya, kongeraho na Amerika, Leta Zunze za Amerika. Aho ngaho tukahohereza imyenda yambarwa mu gihe cy'ubukonje. Hari amasosiyete mpuzamahanga asanzwe akora iyo myenda, afite mark muza brand mwabonye hariya, tusa Navaho, LSY, Kiki, Mariko. Ayo masosiyete niyo tugirana amasezerano akaduha za orders, amakomande, natwe tukabakorera tukabiboherereza. Nyine dufite n'andi masoko mu gihugu imbere y'abakiriya banini nka Police Nationale, RIB, Rwanda Correction Services na Rwanda Medical Supply. Ibyo rero nibyo dukora cyane cyane imyambaro. Tumaze guha akazi abakozi 5,680 bafite amasezerano y'akazi ahoraho atari abandi banyakabyizi. Umuntu aba afite nibura kontra y'umwaka yongerwa. Mu bijyanye n'ibyoherezwa mu mahanga, ubu tumaze kugera ku musaruro wa 19,000,000 z'amadolari muri mwaka wa gatanu. Nshyize mu migabane, ibyoherezwa ku masoko y'i Burayi ni 80%, ibyo dukora biza mu Rwanda ni 20%. Twabonye ubutaka mu cyanya cy'inganda cya Musanze buhwanye na hegitari 6.5. Leta y'u Rwanda binyuje muri Minisiteri y'Ubucuruzi yaraziduhaye. Ubu turashaka kubaka uruganda ruzaba rukora imyenda y'ubundi bwoko n'inkweto,
noneho tukabyohereza iburayi nabyo kuko turacyashakisha cyane cyane kubona umusaruro w'iva ibyozwa mu mahanga ariko tukareba n'amasoko yo mu Rwanda ndetse no mu bihugu bidukikije Ubugande DRC mu Burundi na Tanzania textile ni imwe muri za sector washyiramo imbaraga gukora noneho tutareba isoko twari dufite tukagenda turyagura haba mu karere ariko dufite no gukora n'izindi product zitandukanye n'izo twakoraga ubu nababwiraga ko dushyize imbaraga muri iyo myambaro ya y'ubukonje twohereza iburayi ariko hari n'andi masoko tubona tukabona ko afite ahazaza nk'inkweto urwo rwanda kugiraga rw'umusanzwe ruzaba rukora inkweto inkweto nazo ni ikintu gikenewe cyane haba muri kano karere ndetse no ku isoko mpuzamahanga kuko ziriya nganda mpuzamahanga uzi zikora ibyambarwa zifite ibibazo bikomeye cyane byo gukorera muri iyo bihugu biteye imbere cyane cyane kubera agaci ikiguzi cy'umurimo gihenze cyane muri iyo bihugu amategeko aremereye mu bijyanye na environoma ku buryo zigize imana zikabona uko zirirokettinga brandi zazo zikaba ari za zindi Nike Adidas ariko zikazijyana ahandi bizoroheye ziba zigize amahirwe nk'ubwo rero twebwe iyo nimwe mu ngamba twakoresha tugakorana nazo tugakorera mu Rwanda tugahagaza abanyarwanda tukinjiza umusaruro w'iva mu mahanga mu Rwanda kandi tugaba competitive ku masoko yo mu karere n'amasoko mpuzamahanga rufi akarusho ku Rwanda buriya gashingiye kuri kariya akarusho n'umundi dufite abandi badafite mu buryo u Rwanda ruyobowe mu buryo u Rwanda rufite umutekano nibyo rwose hari ibihugu bidukikije bikora ku nyanja hari ibihugu bidukikije bifite raw material zishobora kubona ariko n'ubu ngubu n'abashoramari dufite nawe ubwabo barakwibwira bati ikintu cya mbere kituzana mu Rwanda ni umutekano imiyoborere myiza na serivisi nonona baba rwa rubyiruko rwacu rufite ubushake n'ubushobozi bwo kwiga gukora ibyo nibyo bibiri nakubwira ibindi bihugu bidukikije turabyanikira kuri izo ngingo uko ari ebyiri twashoye ibintu byinshi ziriya mashini hari na za operation cost guhemba abakozi benshi gutya kugura ibindi bikoresho cyo nakubwira kugira ngo wumve ko dufite icyizere muri business yacu ni uko tubasha gusasteninga iyo business ibyo izo cost zose ndetse tukagira profit margin yatuma tubasha gukora inyungu izagenda yiyongera ubu sinakubwira ngo turi mu rwunguko ariko iyi myaka itanu ya mbere tuyirangije tudafite ikibazo cyo kuraninga business yacu cost nini cyane zirimo ariya mamashini kuko aya mazu yo twayahawe na leta n'izindi accessories yabarirwaga muri miliyoni y'amadolari ariko nyuma ubwo tukagira n'izindi operation cost za buri mwaka nazo ziba ziri mu bihumbi nka 500 ariko izo nazo izo zo nazo zigenda ziba sustained nibyo natwe tuba twakuye mu byo twacuruje message natanga ya mbere nayitanga ku bashoramari bandi wenda bazagira amahirwe yo gukurikirana isiganiro tugiranye u Rwanda ni igihugu abantu bamwe bashobora kurebera kure bakabona ari gito n'isoko ari rito ndetse bakibwira ko nta na raw materials zihari ariko umushoramari w'umuhanga uje agatekereza neza abona ibisubizo nakwita byo guhanga udushya innovative solution urugero ni nkuru rwacu kuko ngira ngo natwe dutangira abantu ba impungenge za mbere zari kwibaza ngo niba wemeye ko uzahanga imirimo myinshi
ukongera umusaruro w'ibiyoherezwa mu mahanga uzabigeraho ute n'ingano y'isoko ry'imyambaro mu Rwanda ariko aho navuga ngo guhanga udushya naho nicyo niho hagaragariye kuba ukorera mu Rwanda ufite ibyo ubonamo advantage nk'abo bakozi badahenze cyane nizo policy na strategies z'igihugu zigufasha none uwo wakorera nawe ugategetinga isoko ry'isi yose kandi wagerayo ukaba competitive ni ukuvuga ngo abashoramari nabo nibaza mu Rwanda bakagira innovative mindset bazajya babona ibisubizo bidasanzwe kandi business zabo zitera imbere ndetse bateza imbere n'igihugu bakoreramo nko gushimira nankuraja n'inkaraginga leta y'u Rwanda muri ubu budasigaragaza mu gushaka ibisubizo byafasha abene gihugu bikanakurura abashoramari rwose ndayishyigikiye ikomerezaho ishaka incentives ikurura abashoramari kuko iki gihugu cyacu ntabwo dufite resources natural resources ariko iyo dufite abantu batekereza neza tubona ibisubizo nk'uko n'ibindi bihugu byinshi byateye imbere bitabivanye muri natural resources ahubwo byabivanye mu gutekereza neza yewe nabo bashoramari tuvuga abashinwa n'abariya mugabane baziya cyane cyane ni abantu nabo bateye imbere kubera ibitekerezo kurusha ibintu materiyeli